Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ikomeze ibiteho kandi yaze kwifuza kwa buri muntu. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga turirimba indirimbo yo mu gitabo, dusome ijambo ry'Imana, dusoze dusenga ibindi Imana iduhana umugisha. Data wa twese mu ijuru, turagushimye turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo dukunda. Dushimye ko abanye natwe ukaturinda. Mana wagize neza, ni amasaha twaba tuhageze tugihumeka umwuka w'abazima, icyubahiro ni icyawe. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuba imbere yawe, duciye bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru, twese tuboneze rwose. Nawe ukimara kutubabarira, tugaye karibu n'ikaze ngo ubane natwe, unyemerere nkubere mikoro wivugire. Urakoze kumvishe gusenga, ubu n'iteka ryose. Amen. Tuyakomeza turirimba indirimbo ya 95 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Ibyaha byanjye Yesu yarabyikoreye, watigeze gukora icyaha na kimwe. Ndamwegera ndasenga, ndumunyabyaha pe, nizera ijambo ryati urababariwe, maze ibindushya byose ndabimukorera. Na wundi utari Yesu wabyihanganira, ndamwegera njya aho ari, ndushye ntenebutse, ndagenda mpawe intege, sindishirijwe pe, nukwamaganya yanjye nyakurwaho nawe, duhukira muri we amahoro ye. Emmanueli Kristo sinarihebuje, imbere nk'imibavu y'umuraneza, icyama nkaba nkawe akamineza ye, imbabazi n'ubuntu n'ubugwaneza bwe. Yesu uzampe gutura iwawe mw'ijuru, nkajya ngusingizanya n'abamarayika. Dukomeze dusoma n'ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Imigani, ibice byaho ni 6, umurongo ni wa 16 kugera ku murongo wa 19. Umutwe w'amagambo uravuga ngo iby'Imana yanga. Gasome mu izina rya Yesu. Hariho ibintu 6 ndetse 7 Uwiteka yanga, bimubera ikizira ni ibi: amaso y'ubwibone, ururimi rubeshya, amaboko avusha amaraso y'utariho urubanza, umutima ugambirira ibibi, amaguru yihutira kugira urugomo, umugabo w'indarikwa uvuga ibinyoma, n'uteranya abavandimwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nifuje ko tuganirira ijambo uyu munsi ngo ibintu Uwiteka yanga, ibintu Imana yanga, ngo yanga cyane, ngo amaso y'ubwibone, ngo n'ururimi rubeshya,
amaboko avusha amaraso y'utariho urubanza. Imana ntabwo ikunda umuntu w'umwibone, kubera ko hari abantu bibona bakishyira hejuru, ariko Imana ngo ntibikunda, ngo ndetse n'ururimi rubeshya. Muri iyi minsi abantu benshi basigaye babeshya, kubeshya babigize umuco, ariko ngo Imana ntikunda ururimi rubeshya. Imana itubabarire. Ngo amaboko ngo avusha amaraso y'utariho urubanza. Amaboko agirira umuntu nabi, akagirira umuntu nabi ntacyo yakoze, nta kibi yakoze, ariko ngo icyo ngicyo nacyo Imana ntigikunda. Imana itubabarire. ngo umutima ugambirira ibibi, abantu basigaye bakorera abandi bibi, ariko Imana ntikunda abantu bagambirira abandi bibi. Imana itubabarire. Twirinde kugambirira ibibi ku bandi, ahubwo tugambirire ibyiza kuri bo, nibwo tuzabona ubwami bwo mu ijuru. ngo amaguru yihutira kugira urugomo. Amaguru yihutira kugira urugomo ni abantu bihutira kujya kuvuga abandi, abantu bajya kuvuga amagambo. ngo umugabo w'indari kuvuga ibinyoma, abagabo b'indarikwa ngo bavuge ibinyoma. Ni ukuri Imana itubabarire. Kuvuga ibinyoma Imana ntibikunda. Mujye mureka tuvuge ibintu bitari ibinyoma, kuko ibinyoma Imana ntibikunda. ngo ntuteranye abavandimwe. Ni ukuri Imana itubabarire. Imana ntikunda umuntu uteranya abavandimwe. Abantu basigaye bagambirira gukora ibibi, abantu basigaye bakora ibibi bakagambirira ibibi, ariko ni ukuri nimureke dukore ibyiza, nimureke tugambirire ibyiza, twirinde guteranya abantu, twirinde guteranya abavandimwe, ahubwo tubahuze kandi dukore ibyiza tugifite uburyo, kuko ibi ngibi ngo ni ibyo Imana yanga. Imana itubabarire. Ariko indirimbo yatubwiye ngo ibyaha byanjye Yesu ngo yarabyikoreye, watigeze gukora icyaha na kimwe. ngo ndamwegera ndasenga, ngo ndi umunyabyaha pe, ngo nizera ijambo ati ndababariwe. ni ukuri niba uzi ko hari ibyo wakoze muri ibi ngibi, niba uzi ko hari ibibi wagambiriye ku mugenzi wawe, niba uzi ko hari abavandimwe wateranyije, niba uzi ko hari ikintu kitari cyiza wakoze, ni ukuregera Imana. egera Yesu, wizere ijambo rye, aturababariwe. nawe arakubabarira, kubera ko ahora ateze amaboko ngo yakire umuntu wese. ngo maze ibindushya byose ngo ndabimukorera, ngo nta wundi wabyihanganira, ngo nta wundi utari Yesu wabyihanganira. ni ukuri ni Yesu wenyine ujya wihanganira byose, ariko abantu bo bananirwa vuba, ntabwo bashobora kwihanganira ibintu byose, ariko Yesu ni ukuri niwe ushobora kwihanganira byose. ngo ndamwegera, ngo njye aho ari, ngo ndushye ntenebutse, ngo ndagenda mpawe intege, ngo sindishirijwe pe. ni ukuri Yesu niwe wakegera akagira ibyo ahindura, akagira ibyo arema ku buzima bwawe. ni ukuri Yesu niwe nshuti nziza. mwegere aho wagenze nabi, ni ukuri arakubabarira. ni uko amaganya yanjye nyakurwaho nawe, nta wundi wagukuraho ikintu icyo ari cyo cyose uretse Yesu. ngo nduhukire muri we, ngo ampe amahoro ye. ni ukuri amahoro atangwa n'Imana, amahoro atangwa na Yesu, kandi amahoro Yesu aha abantu be ngo ntagira akagero, ngo ntarondoreka, ngo nutayata ngo ntago wayakurwaho. ngo wiringire Imana, ngo kandi uyiringire, ngo uyiringira ngo ntabura amahoro meza adashira. Imana itugirire neza. ngo icyama nkaba nkawe, ngo akampa ineza ye, ngo n'imbabazi n'ubuntu, ngo n'ubugwaneza bwe. ni ukuri nukora ibyiza ukirinda ikibi n'igisa nacyo, ni ukuri nawe azaguha ineza ye n'imbabazi n'ubuntu bwe. ngo Yesu uzampe gutura iwawe mu ijuru, nkajya nkusingizanya n'abamarayika. ni ukuri niwirinda ikibi n'igisa nacyo, ugakora ibyo Imana ishaka, ukava mu bibi, ni ukuri nawe nta kabuza ijuru uzaritaha. ariko hari icyo usabwa, ni ugukora ibyiza ugifite uburyo, ni ugukiranuka ku gato no ku kanini, kubera ko muri iyi si turi abashyitsi, ntabwo tuzayihoramo. ni ukuri uyu munsi umuntu yatungurwa, ndakubwira wowe nkurikiye, kugira ngo wisuzume
aho wagenze nabi, niba hari icyo wakoze muri ibi byose Imana yanga, ni ukuri uce bugufi usaba Imana imbabazi, irakubabarira kubera ko uri ku ntebe y'imbabazi. Imana itugiriye neza rero, reka dusoze dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye turaguhimbaje, tugushimiye ko wabanye natwe muri uyu mwanya, tugushimiye kubw'ijambo ryawe Mwami, utubwiye ibyo wanga, ariko Mana twige ko turi mu isi mbi, turavuga tugacumura, dukora ibidatunganye, duciye bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru. Kweza utuboneze rwose aho twabeshye, aho twagambiriye ibibi mu bandi. Mwami Imana tubabarire mu izina rya Yesu Kristo. Eza buri muntu wese unkurikiranye mu izina rya Yesu, mwejesha amaraso yamenye ku musaraba i Golgotha. Mana ndakwinginze bikorere kuyubahisha kubera ko uri ku ntebe y'imbabazi. Tumara kutubabarira, nyemerera buri wese kwa kwifuza kubone, nyemerera utanga amahoro yo mu mutima mu izina rya Yesu Kristo. Wafite intimba n'agahinda, nyemerera ugabanya abarimbuka wongera abakizwa, abari mu bidafite umumaro bakureyo, abacitse intege bagaruza ubuntu bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana nizibe kuri bo, gukora kwawe kugaragare kuri bo, baremere ibifatika mu izina rya Yesu Kristo. Ariko Mwami turakwinginze kugira ngo ukomeze utwiteho cyane kandi utwegere kurusha imyambaro twambaye. Mwami dusengeye isi, tanga amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Dusengeye itorero, ongera usuku ububyutse. Dusengeye abatarakwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, Mana baha agakiza utanga ku buntu mu izina rya Yesu Kristo. Ngo turindire ubugingo kuko aribwo buzakubona mu izina rya Yesu Kristo. Data wa twese uri mu ijuru, komeza ubane natwe, ntutureke kubera kutajya uhinduka. Neza waganze ku buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Mana turasenze cyane kugira ngo wongere utugarukeho. Buri wese uko akwifuza kubone, wumva yihebye wongere umusubize mu ibyiringiro, wumva nta byiringiro by'ubuzima afite wongere umuhe icyizere, kubera ko muri wowe ni ukuri harimo byose. Muri wowe harimo umunezero, muri wowe harimo ibyishimo, muri wowe harimo amahoro. Kandi amahoro abantu bawe ngo ntagera akagero ntarondoreka, ngo tutayata ntabwo twayakurwaho. Ndakwinginze kugira ngo Mwami ukomeze ubane natwe, utugirire neza, duhe kwisuzuma, duhe gukora ibyiza tugifite uburyo, kubera ko muri iyi si turi abashyitsi, ntabwo tuzayihoramo. Data wa twese uri mu ijuru, navuga byinshi ariko nyemerera komeze twagure mu buryo bw'umwuka mu izina rya Yesu Kristo. Twagure mu mwuka cyane, twegere kurusha imyambaro twambaye, dukoresha iby'ubutwari mu izina rya Yesu Kristo. Kandi Mwuka Wera nazaherekeza iri jambo rikora icyo wagambiriye. Urakoze kumvishe gusenga, urakoze ko ukomeje kubana natwe, ukagenda udusura kandi utuganiriza. Icyubahiro ni cyawe ubu n'iteka ryose, amen.